azaza pfukame nzamubabarira. Azabireke. Ubwo ntuzamubabarira. Bizaba bimbwiye nzago. Uzakomeza ubabarira ntago bivuze ngo niko nakibagirwa ibyo yankore ariko mufite ku mutima. Ubwo ngo buriya yaregegira gafone afite nindi bamuhaye. Umva rero nayo ni ibintu ahubwo bidasinze tu icyo ashaka kugeraho. Kankubwire rero byurushye. Urumva byurushye ngiye ndumva najya kururegera. Ubwo abantu bambwire mubabarire cyangwa cyane. Ariko mbere ya byose ndashimira Uwiteka yambaye hafi ndashimira umuryango wanjye. Nahise muzanira umuntu wo kumufasha kuyibona. Witwa Dudu Creative ndanamuvuze muzamushake mu muganirize. Baragiye bicarana mu modoka aramubaza ngo ayi cloud yawe ni iyihe Ben aravuga ngo yayibagiwe. Ngo rero The Choice Live. Ni The Choice Live live nubundi ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo nge DJ Mubera aho tujye gukurikirana isomwa ry'urubanza rwa ex-dealer uyu nguyu wakekwagaho kwiba telefone ya The Ben aho byabereye mu Burundi hashize amezi agera mu 9 ngira ngo iki kibazo tugenda dukurikirana iki kibazo ni ibintu byabereye mu gihugu cy'abaturanye cy'u Burundi ubwo The Ben yajyagayo mu gukorayo igitaramo akibirwa yo telefone ya iPhone bikaza gukekwa ko ngo yaba yaribwe n'umusore w'umunyarwanda ariwe ex-dealer usanzwe ari n'umunyamakuru. Reka rero twumve imba mutima za ex-dealer ni nyuma yuko urubanza rwe rusomwe akagirwa umwere arabivugaho iki ari yumva ate kuba abaye umwere nyuma y'igihe kinini amaze yarambitswe urubwa. The Choice Live. Yes, aha turi ni ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo tumaze amezi 9 dukurikirana urubanza rwa ex-dealer ku cyaha yarakurikiranweho aho yakekwagaho icyaha cyo kuba ngo yaribye telefone ya The Ben aho ibigibi byabereye mu gihugu cy'u Burundi. Ibintu byagiye bicicikana rero hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ibitangazamakuru bitandukanye birabivuga. So uyu munsi rero twari tuje kumva urubanza rwa ex-dealer uburyo ke bari kumusomera ariko uyu musore akaba agizwe umwere. Reka tuganire nawe twumve imba mutima ze. I'm doing great. Ndishimye meze neza kabisa. Abona ko ibintu bisaba cyane. Yego. So amezi 9 yarashize. Umva gumeze gute bana? Urumva kuba ushinjwe ibintu utakoze nawe nkuko niyumvaga wagerageza kubisensinga. Byari ibintu by'igisebo nari narambaye uruga nyine. Mwe bavuga ngo nta usaza adasebye. Ebana bari bararunyambitse kabisa ariko ubutabera bw'u Rwanda ndabushimira kuko butanze umucyo kuri iki kintu kandi ntekereza ko nutanyuzwe yemerewe kujurira nk'uko ari mubivuga mu gihe kitarenze ukwezi nibashyiremo akabaraga. Urabona azaza kujurira icyo cyemezo cy'urukiko? Ntekereza ko atabitinyuka nta cyatuma ajurira kuko arabizi umuntu wese uzi uko ukuri azi ko ibi bintu ntabikora. Ntekereza ko rero ajuriye sinzi byaba hakeretse ashatse kwiyenda. Nisakirire rero duciremo mu rugendo rwawe kuva ufatwa kugera ugejejwe imbere y'ubutabera n'ubundi wamye uhakana icyaha cyo kutigeze n'ahantu namwe wigeze uhurira na telefone ya The Ben kugeza noneho n'uyu munsi urukiko rushyizeho akadomo ubaye umwere. Rwari urugendo rumeze gute? Se baza kugufata bakubwiraga yuko telefone bayibonye cyane cyane ko havuzwe byinshi mwankoreyeho du content mwara yari eshaho ahubwo mu nzunge dore n'ubu muri kuyarya. Ni urugendo ukuntu rwari ruteye? Rwari urugendo rurimo urujijo rwinshi. Nafashwe ku itariki 30 navuye i Burundi bavuze ko nibye ku itariki 30 itatu nimwe nta ibaho z'ukwezi bavugaga z'ukwa 9 bari bibeshye. Hanyuma ku itariki ya mbere nibwo iyo habaye igitaramo cya kabiri njye naje mu Rwanda ku itariki ebyiri. Hanyuma rero nafashwe ku itariki 5 basanze mu rugo ndimo ninyweraga fanta n'inshuti ye shiduka bamfashe ngira ngo nabanje kugira ngo ni ibintu byo kubeshya nisanga mu maboko atari ayanjye mpaka ngera ni Madrid. Ubwo rero kuri urwo rugendo icyo washaka kumenya cyose wambaza ubu noneho nagusubiza kabisa. Ku nzozi zanyu cyangwa se umupango wanyu se kuko byari byo? Ngaho nyumvira umunyamakuru barusomye uhari uriya mukuru w'urukiko zicyo kubanuye. Ibyavuzwe urumva ari byo nyine. Ntabwo uriya mugabo yakambara iriya kanzu ngo aze acurubanza cyangwa aze kurusoma ari blanka. Ntegereza ko ubushinjacyaha cyangwa ubutabera bw'u Rwanda ntabwo bujya muri izo blanka bro. Byari ibintu bya nyabyo bandeze bambeshyira ahubwo bavuga uti ko wabeshyewe wenda byagira sense ariko kubyita prank aho waba uri mushinyagura ntabwo wajyimageragere uri gukina prank. Utekereza iki ku bantu nimba uvuga ko abantu babakubeshyeye ese abatanze ubuhamya bw'uko wibye telefone bo mwaba mupfiki ku buryo twavuga ngo barakubeye muri ibi bintu? Nabonye ko abenshi dupfa ni confident d'intere niko zitwa
munashobora kugwa amafaranga tugenda harabi ku muntu kayarya yiro umuntu udafite umutima udafite conscience kora neza urabije bibaho abahamya abatanga buhamya babeshya babaho benshi cyane cyane kuri ya none bo banabivugaga numwe numwitwa Pilato ubonawa hari ni mu maboko ataraye byanyifurizaga na ubyumvise ko bimeze so icyo namuvugaho nuko gusa sanswa ari umuntu nubundi ukina comedy numuntu udafatitse muri make numuntu wajya wibeshyera ngavukana na superman ajya batavukana ntaga ari bwa mbere yababeshya yajyaga nambeshya ngari muri America ari mu Rwanda ni mumenyereho ko azi kubeshya nyine noneho rero ari Madrid byange bikunde gukurikirana umunsi ku wundi ndetse no mu byo watangajeje ubundi wavuze ko bimwe mu byari byakujyanye hari arimo gushaka connection umuntu ukurikirana abahanzi umunsi ku wundi coach Gayeri muraziranye mujya muvugana sasa rero abantu bibeshya kubyange na coach Gayeri ntago nziranye nk'umujama wiwe gusa harantu yajyaga dusanga turi nko muri bare bizikagira umuco wo gutanga amafaranga akagabazi no yagiye atamo yego iyo kena tamubujije kuyatanga arayaguha kera niwe wamufataga ntaya duha ariko ntago ari ukumenyana byihariye ku buryo na Diru nigeze gukina nabo yatumye wenda na approaching team yawe ariyo kujyana element kuririmba muri Uganda ariko ntago coach Gayeri ari nawe twabidiringaga nabidiringaga na team yiwe gusa hanyuma dira by'ukuri ntago nziranye nawe byo kuba abantu baziranye cyane hanyuma dira hari ibintu byinshi byagiye bivugwa mu rubanza rwawe hari n'abagiye bavuga ko bakerura bakavuga amount y'amafaranga ngo bari baguhaye kugira ngo ira telefone wakekwagaho kwiba ngo yibe abo bana no nizo miliyoni 5 ngo bari baguhaye miliyoni 5 ngo nkugo muhira bivuze anyibukije bari abantu basaba kuba ari ikindi gice ngo byaterwaga n'ibintu washakaga muri iyo telefone ngo nagiye mbisobanura kenshi ntago ushaka ikintu muri telefone bizigusaba password kandi iPhone ni phone ifite ubwirinzi buhambaye ushobora guhamagara ku cyicaro bakayibloka ate ni hawe upfa kuba ari yawe kandi noneho ikintu cyenyerekaga ko ibyo bintu byose bisa nk'ibintu biri mu rujijo mbere nakibura namuhaye umuntu nahise muzanira umuntu wo kumufasha kuyibona witwa Dudu Creative ndanamuvuze muzamushake mumuganirize baragiye bicarana mu modoka aramubaza ngo iCloud yawe ni iyihe mbere aravuga ngo yayibagiwe gurero kandi none andi makuru mfite mwenda muzayatoze mubaza wari wamutumiye mu gitaramo nawe ntiyariye uretse gato uzabaze uwamutumiye mu gitaramo ubwe yamuguriye ngo ni telefone bukiye mu gitondo ku mafaranga y'uwo muntu uwamutumiye mu gitaramo uvuga ngo yahise amugurira indi iPhone uvuga ngo buriya yaregegeraga phone afite n'indi bamuhaye urumva rero nayo ni ibintu ahubwo bidasinzi tuyo ashaka kugeraho urumva niba byari iyo ashaka kuba ko ari files ze ashaka already niba yari yabashije ku accessing indi phone yagushoboraga no kuzibwirinzi yashobora no guteza ubwirinzi yari yayibagiwe urumva yarayibagiwe icyo nibaza rero ukuntu yayibutse kugira ngo ayishyire muri iyo yindi kuko njye twacatinze ku itariki eshatu mbere twarandikiranye ku itariki eshatu amwira ngo ari Burundi arimo mbaza niba ndi mu Rwanda ndamubwira ngo naje mu Rwanda arimo mbwira ngo haracyari guciringa iri pareko icyo gihe yanyandikiraga yari yagarutse no mu Rwanda ahubwo kuko ndumva bari bagarutse nabo so ubwo rero ikintu nibaza umuntu wari wabasha kunyandikira kuri nimero yo muri Amerika nibaza ukuntu yabigenje kugira ngo anyandikire kandi avuga ko phone yibwe kwanza na no kujaria postinze ngo yigeze gupostinga ngo phone yaje kuboneka sinzi niba mujya mukurikira statistics z'ibyo bintu mwarabibonye ibyo bintu byaragaragaye ubwo rero ntago numvaga ko iyo phone yanibwe ni nayo mpamvu na bata mpamagara namubwiye ni ibyo ya phone ntago yibwe mana bimwe byo gutebya nyine numvaga ko deja nta itigeze yibwe umuntu yavuga ko 99% wenda ry'urugendo wari urimo ugendamo rukomeye cyane kuko buryo kwezi kuba ari kunini nanone kuba gusigaye ngo umuntu abe yanajurira hari rwari urugendo rukaze ariko cyane ngaho ntajurire ubundi twabonye abantu benshi bagiye baguherekeza abake John n'abandi n'abandi bavuga ko wenda bakubaye hafi muri uru rugendo uvuga uti nakwiye kuba shout out mbere na mbere ndashimira buri muntu wese buri munyarwanda wese buri abantu bakuba hafi si ukuba bakuri inyuma gusa nabo bake John uvuze ndabagarukaho bose n'abapundite n'abandi namwe mwese ariko mbere ya byose ndashimira Uwiteka yambaye hafi ndashimira umuryango wanjye ndashimira umuavoka witwa Octave yambaye hafi yaramfashije byatari ndashimira boss wa KTN Rwanda ari mu bantu bamfashije buriya no kwishyura umunyamategeko araho byageze nawe akomaho amafaranga y'umunyamategeko aba ari menshi umwana noneho yararebye areba uburyo ndi kurengana aravuga ati uyu mwana kuko hari umuntu ukureba akabona kuri kurengana ka mema agira asiziye musansa arambwira ati ndabibona ko ibintu byawe birimo kurengana niyo mpamvu ugiye kugufasha nkwishyurireho gapati imwe ku muavoka rero icyo ni ikintu gikomeye yankoreye niyo mwarabibonye urubanza rwanjye bwa mbere narabanje ubushize kurusubika muavoka ntabwo ari ibitari bimeze neza yes ariko aho twaburaniye bose wa KTN yabigizemo uruhare ndanamushimira cyane yanambwiye ko agiye kumpa ikibanza cya danje
nazikiba muri kire. Iyo bizabe nka bimwe byayagwa ariko. Ayawe ntaga ari nka biriya byayagwa. Uriya numukanze rwawe ubaye umwere. None nyuma uracyashimira. Nyuma na yemi wambesheye. Kangambanira. Ari mu Bayuda. Imagine akantu k'ishyari. None ikibazo umunsi twibaza. Nibaza icyo mfana we muzamumbariza. Kandi ikibazo twibaza ngo ese mupfikira Alex. Alex tuvugira utuntu twinshi twahuriyemo urumva ibintu akora n'ibyo nkora bifitanye isano cyane ari nkaho asanga ikiraka nagitwaye byo ntibyamuburaza kuburakara kandi abaza avuga ngo yarubatse agasanga ibintu ntago bigenda muri uwo mujyo araho ni conflict ariko ziraho za inter ari naho nzi twagiye byitwara nabi kumukire birangira atamwishye twajyanye n'utwa Big Farias ntekereza ko ari wahubwo hanavuye urwo urwango icyo gihe byagenze gute urumva nari najyanye Big Farias manajaza bazanye nawe azana na wa mukobwa umwe wa muri Cari na nini Cari urumva dukubita show ya mbere time uyu muti urumva dukubita show ya mbere igenda neza noneho nijoro manager ajya kubwira umukire ngo umuhanzi wanjye ngo imibungo ya muri umugera amubwira ati ariko ufite ubwenge umuhanzi mibwe yamubwira ibyo urabimbwira nge bagiuka mugurira mu sticker sinabishyuye arahungira ngo umuhanzi wanjye ngo arenga ubugari bukonje yere yo kunywa ruzo umukire ukuntu nawe yimereye amwana ibyo bintu nimo ntacyo biri bukumarira none aramubwira ati kwanza wikongera kumugisha nyine uvugana na X Dira babazanye naho rero byatangiriye muyoboka bari bimbije ngo misa ngo jewe ngo iki abarahamagaye ngo abahamagara ngo abantu ngo bafande ni bari bamfizi bose baramuseka aramubwira ati umuntu ahubwo niba yanakubabariye ukaba ukiri mu gipangu cye ni amahirwe ugira aho rero na dete nibwo yambwiye ati umuntu rero uzi n'ikindi sindi bumwishyure aramwihorera kubera ukuntu yari yamukoreza abaze nuko akorana n'abahanzi mbwira ibyo ni ibyawe nawe simbizi byarangira icyo gihe atamwishyuye koko umuyoboka arafotora avuga ngo ntabwo birangiriye aha sinzi uko byo nyuma yabyitwayemo ariko njye nyitwayeho umwikoma ngo ninjye wamuzanye ngo none ngo ntibabishyure ariko urumva byari byavuye kuri bya bintu bye byo gukabya no gushaka gukanga asanga umuntu akanga ntagakangika agukubita n'urushyishya twabonye uri kumwe na The Ben mwavuganye ikiwano Ben yari yamwenga azakuramo ikirego ariko yarambeshye yarandyaryaga yarandyaryaga mujyajyaga arya ni nduvuga gutyo ni wa muntu wiwe Niko se dira ubu ngubu ngira ngo abantu abanyarwanda bari buze kumenya iyi nkuru navuga ko ari inkuru nziza ku ruhande rwawe ndetse n'abantu bawe no ku ruhande rw'abatsinzwe babonye ku ruhande rw'ababuranaga oya ku ruhande rw'abakoreze byo mwongeye kuba kubita akanyafukunda wenda niko twabyita niba gomeza kujya bahimba ibintu bazajya bahora batsindwa so ni iki rero wabwira abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakoreze ubwabo gihe ikintu nababwira kubabwira ngo bihangane nyine bashatse ku banyandurije izina ariko bagakwiye kuba banasaba imbabazi bakama n'indishyi y'akababaro nubwo bakabaye babitekerezaho icyo twagiye kugarukaho wazarigiye indishyi y'akababaro aza kubaza umunyamategeko ntabwo nzi uko bigenda harimo n'urushyi yakubiswe n'urushyi ikinze kurushyi reka nkubwire rero iby'urushyi urumva iby'urushyi ngiye ndumva najya kururegera kuko abantu bambwire mubabarire cyangwa cyane ko abatangabuhamya bahari barubonye ari umubiri rwari ruri soft ariko yari ari umubiri namuhire ari hano arimo arabyemeza agashyika urukundo umudage ruharanira wari inkuba ya mukaritasi hagati y'uko ubaye umwere bene kuri wowe ubaye umwere bakakanya tuvugana hari na Ben nawe wakubwiye yuko ikirego ari bugikuremo ntiyagikuramo hari n'ibiburaniye imbabazi yarambwiye naza ugikeneye ngo ndakumurara kubabariye ahubwo yaragusebeje ari we wagukoreye amakosa umva The Ben yakubwiye gusaba imbabazi yanapfukamye none se umuntu kujyana imageragere mani ku myaka mfite nari kuzagera imageragere ryanjye nagiye mani no kumusupporting burundi ku mafaranga yanjye nanze no kurara mu bihoteli by'ubuntu abandi bari bagiye kuraramo nkajya kwikodeshereza urashaka apfukame imbere yawe azaza apfukame nzamubabarira azabireke ubwo ntuzamubabarira bizaba bimbwiye nzaguza uzakomeza ubabarira ntabwo bivuze n'ubundi ko nakibagirwa ibyo yankoreye ariko mufite ku mutima ibi bintu bisigira isomo iki abandi muri industry isomo ririmo ni uko mutagomba kujya mugambanirana abantu b'abadage bagambanirana rwose mubiveho dusenyera umugozi umwe ko turacyafite ahantu hanini ho kugera ntabwo byagakwiye kujya kuraburiza mugenzi wawe kugira ngo we wake wakabinyujije mu nzira nziza ukaka n'ubundi imana ni iya twese ariko iyo ugambaniye mugenzi wawe burya no kumwica uba wamwica so urwango rero ntabwo ari ikintu cya hatari ntabwo ari proje babivaho kuko n'ubundi birangira
The band up food. Alex, see me. I wish I could have seen Babazawa's Moha. Nazo Namu. No, you're so good. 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 You're ngayo nguko rero uko urubanza rwa XDR rugenze navuga ko twe turi hano ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo nuko nguko urubanza rwa XDR rurangiye rero arashimira Imana ndetse n'abantu batandukanye. The Choice Live, njye ndi Jay Mubera. The Choice Live.